guys. It's your girl Nadia. Nshaka kutumenya na nago munzi ndagumusanga mumbona. Gusa nyine ndaje kugira ngo tujye dukora show. Hey, nyine tuganira ubuzima butandukanye uko bizigenda muzajya mugenda mubumenya. Guys, nzabatenguha namwe ntimuzanengure. Please, akantu ka mbere mbisabira ni kamwe gusa. Subscribe to my YouTube channel and please share to your friends, leave comments, sinumva bifuza ko twajya nyine dusangira byaba ari byiza. So ni Nadia ni umunyarwandakazi nkunda igihugu n'abagituye Rwanda murabizi. So ikindi mfite imyaka 25 se buri myaka byari ngombwa ko bivuga ko dufite kumenyana. So guys, please, I beg, ndasaba gukora subscribe, share, like na comment. Ikindi kandi ugakanda kuri notification kugira ngo tujye tugira gute aka video kose nshizeho tukajya tuzasangira ibintu byinshi, tuzagenda tureba life nyine umuntu agenda anyuramo, ibintu vlogs, challenge, plank, ibintu nk'ibyo nyine. Gusa ntimugire ikibazo. So what? Guys, ni my first video. Ntayindi video ndakoreye ubonamo nyine bitameze neza. Abantu bose, love you so much guys. Namwe mwere kukundo. Please subscribe and then like and share. Hello guys, ntago nsikurini ntihanganire kandi ni video ya mbere mubonamo tw'amafuti ntihangane. So sorry, it's okay. Izindi video twagiye